Murakoze. Nk'uko ngira ngo ubyumvise, nitwa Mandela Innocent, nkaba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rukoma. Nk'uko wari ubivuze nibyo, ni ibyago bibiri byikurikiranya, aho ejo uko byagenze warabibonye, ariko n'uyu munsi twaje kumenya amakuru mu ma saa saba ko uwitwa Disimasi Ndacyayisenga na Nsengiyumva David w'imyaka 33 na Ndacyayisenga w'imyaka 30 basanzwe mu cyobo gicukurwamo amabuye y'agaciro ariko kitemewe. Byumvikana ko n'ababasanzemo nabo bari bagiye mu kirombe kitemewe, babasanzemo basanga abantu nyine baguyemo, basanga ariko barangije no gupfa. Cyakurikiyeho nta kindi, abo bari bagiye kujyamo bagize ubwoba. Burya umuntu wese nubwo yaba yiba ariko agira ubwoba. Nibwo batubwiye amakuru yo muri ayo masaha yuko nibwo batubwiye ayo masaha yuko nyine babonye imirambo nyine mu myobo. Icyakurikiyeho rero nk'ubuyobozi twatabaye tujyayo, tujya kureba aho handi, dushakisha uko bavamo. Aho tuvugira aha ngaha kuri aya masaha nibwo bakimara kuvamo. Ni ikirombe cyitwa Isilamuzi cy'uwitwa Mbarushimana. Aho ngaho hari hafunze. Burya ibirombe by'ukuntu bikora ni ukuvuga hari hamwe haba hatameze neza, ikigo kibishinzwe kikabategeka kuvamo, ahandi hagakora. Ubwo rero kuri uru ruhande niho hari hafunzwe. Ubwo rero icyakurikiyeho, ubwo nyine abahebyi ni uko bakora, nubwo iryo zina rimwe rimwe abantu birinda kurivuga, ariko nibo baryise. Hanyuma hagiye gukurikiraho iki? Abaturage bo barasabwa iki? Abaturage, nk'uko usanzwe ngira ngo tumaze gukora inama nabo, abaturage barasabwa ko bagomba kwirinda gukomeza gukangurira abana babo. Kenshi abantu bagwa muri ibi birombe ugasanga ari urubyiruko, abantu bafite ingufu. Birasaba kuba gukangurira abana kwirinda kujya muri ibi birombe kuko bitwara ubuzima bwabo. Ubona biterwa n'iki kuba muri ibi bice abaturage bakunze kwishora muri ibi bintu by'ubucukuzi butemewe birimo no gutuma bahasiga ubuzima? Nta kindi kintu kibitera, ni ukuvuga ngo zone y'amabuye y'agaciro kenshi abantu bashoboye gukora, gushoboye gukuramo ayo mabuye, ni abantu bafite ingufu. Rero hari n'igihe n'ibyo by'amafaranga nyine bakurura, nubwo duhora turwana nabyo kugira ngo babicikeho, ariko ntihabura abaguca muri humye, bajya kumva ukumva baguyemo. Ni ukuvuga ngo ibibakikije nibyo bituma, nicyo kibibatera. Ntabwo twavuga ngo biveho n'iki, ariko ni ugukangurira ko cyokora tunasaba ko ababihabwa rwose bagombye kudufasha ibi bintu bakabikora kinyamwuga gikomeye cyane, kugira ngo abana bacu batakomeza kugenda bashiriramo. Hari igice kimwe kiba cyarafunzwe kubera ko RMB, kubera ko iba ibona ni ukuvuga ngo kampani iba ari ukwayo, ariko hari ikigo ukwacyo. Ikigo rero gifite amabwiriza, hari kampani ukwayo, hari n'ikigo kibashinzwe. Ikigo kibashinzwe rero kiba gifite amabwiriza bahabwa, ikigo gifite amabwiriza baha ba nyiri kampani kugira ngo bubahirize. Iyo ikigo kije kigasanga hari ibyo batubahirije, sibyo? Aho ngaho hatubahirije amabwiriza barahafunga. Ngewe nkeka rero ko aho ngaho baguye ari ahari hatubahirije amabwiriza bari barafunze, kuko hari ahandi hakora kandi hafunguwe. Murakoze nawe.